Ierio, terruterutierio, ierio yitege yitegereje, ierio yituri y'ibyiza biba, ierio yituri titiryu yititirije, terruterutierio, ierio iturisha igatereza igatumbagiza, ierio itita ku ituri itinde cyangwa itube, ierio itinda itekereza igiteye, terruterutierio. Ieri itinubira itesi cyangwa iteme rya tete, ieri itera iteza iterambere, ieri iturinda itutu ku ntugu, teruruterutierio. Ieri irinda irengera, ieri itetesha ititaye, ieri ihumisha ihumuriza, ieri iriririmba, teruruterutierio. Teruruterutierio. Ieri ihimba ihana, ieri ihemba ihimbawe, ieri ihinda ihindura, ieri ihamagara ihesha, terruterutierio, terruterutierio. Ieri iheka idahangayitse, ieri ihenda uwihinze, ieri yo ihima uwihuse, ieri yo ihemba uwihanganye, terruterutierio. Terruterutierio, ieri yo ntikenira kenura, ieri yo ntikundwa irakundwa kaza, ieri yo hera nkayo, ieri yo iradukunda, umusizi usizi usingi zisengwa, dita pokor de supa, prince raki deni.